Masengesho Ange ni umukozi usanzwe gutanga serivisi za sosiyete y'itumanaho ya MTN mu murenge wa Gisozi ho mu karere ka Gasabo. Avuga ko yatekeye imitwe n'abagabo babiri bamutwaye telefone yakoreshaga mu kazi, ndetse amafaranga yari afite kuri konti ye akisanga nayo yibwe. Ngo aho yatanze ikirego ndetse agasaba gusubizwa amafaranga ye, ngo ntibigire icyo bitanga nk'uko abisobanura. Akorewe ubujura bujyanye na MTN, akazi nkora ndu mwagenti wa MTN. Ubwo rero nakorewe ubujura bijyanye n'amafaranga nari mfite kuri simukadi. Abajura baraje banyiba telefone, amafaranga yari ariho yose 254 bayohereza ku masimukadi. Bazanye telefone isa niyo nakoreshaga, barafata baranguranira bahereje ngo bashyiremo nimero, ahita nguranira amereza telefone itariyo. Iyo ngiyo umuntu ahita mpamagara atangira kumbwira ngo kohereza nangahe, kumbi wa undi nahereje telefone yahise agenda. Arangije kugenda uko bambazaga gutyo niko bagendaga bohereza amafaranga ku masimukadi. Maze kubibona bibonye nyuma bamaze gukupa amafaranga yavuye kuri simukadi, bayohereje ku masimukadi mpamagara kuri MTN. Mpamagaye kuri MTN, MTN irayafungisha. Ngiyeyo inyohereza kuri RIB. Ngeze kuri RIB barambwira ngo ningende ngo bazampamagara. Ndagenda. Maze kugenda ndategereza ko bampamagara ndaheba. Subirayo. Ageze arambwira ati rero ntago dushobora kugufungurira amafaranga tutarafata abajura. Akomeza avuga ko iyi sosiyete y'itumanaho ya MTN ko yajya ishyiraho uburyo bwo kurinda amafaranga kuri konti z'aba agent. Njye icyo numva nuko bashyiraho uburinzi bukomeye cyane, kuko sinzi ukuntu umuntu yashyiramo umubare we w'ibanga yihishe akajya kumva amafaranga yavuye kuri telefone. Kandi twebwe tuba twibereye maso tukavuga tuti tugomba gushyira umubare w'ibanga tuhishe, ariko tugashiduka amafaranga yacu yibwe. Rero turasaba MTN kugira ngo ikurikirane kino kibazo cyo kwibwa amafaranga, ko turibwa cyane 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 turibwa pe. Turagira ngo dusabe MTN ibe yashyiraho uburinzi bukomeye, kuko dufite ikibazo cyo kwibwa amafaranga. Umukozi muri sosiyete y'itumanaho ya MTN mu ishami rya Mobile Money Musugi Jean Paul ahakana aya makuru ko nta burangare isosiyete y'itumanaho igira mu kurinda konti z'abafatanyabikorwa babo, ahubwo ko avuga ko uko kwibwa bishingiye ku burangare, ngo kuko uwo mujura aba yarafashe igihe cyo kwiga kuri uwo mwagenti imikorere ye. Uyu urebye uburyo kuva umu agenti yaza mu kazi, amahugurwa tubaha, ibikorwa bitandukanye bijyanye no kubahugura dukorana umunsi ku wundi, ndetse inzego zitandukanye za Mobile Money zikorana nabo umunsi ku wundi zigamije kubafasha, ni ibintu umunsi ku wundi tugarukaho tubasobanurira. Nimba uri mu mutaka wawe, nimba uri muri kioske, umukiriya akaza kubitsa cyangwa kubikuza, ntabwo agomba kuguhagarara hejuru no kumuha telefone kugira ngo yishyiriremo nimero ikintu bwite. Usanga umuntu ukora igikorwa nk'icyo ntabwo aba ari umuntu wabyutse mu gitondo ngo aze kwa Kamanzi hanyuma yabashe kwiyohereza amafaranga. Ni umuntu uza umunsi wenda akaba azinguye no mu agency ufite uburyo akora akazi neza, cyangwa se afite amafaranga akajya amucunga akareba uburyo akora akamwiyegereza. Rimwe na rimwe nk'ibyo twahoze tunavuga akaba ashobora no kumubwira ati mbikiriza, akamuha agenti akamuha telefone atishyiramo nimero akamuhagarariza izo pini, ibintu nk'ibyo. Hanyuma umunsi umwe rero akazaza afite icyo gikorwa akamubwira ati wenda mbikiriza ibihumbi wenda 200 nk'uko wari ubivuze, umu agenti akajya muri bwa buryo bwo kumubikiriza, yagera hagati akamubwira ati yakira kiramo nimero yawe bya bindi tubavuze umukoni. Yamara kumuha telefone agashyiramo nimero ye agakomeza akishyiraho amafaranga hanyuma akigendera. Mu by'ukuri icyo rero by'umwihariko nk'uwo mu agenti ni uko icya mbere yakwegera RIB hafi ahantu hamwegereye agatanga icyo kirego, hanyuma natwe tukaba twafatanya tukareba uburyo twafatanya mu gukurikirana icyo kibazo. Abantu barakurikiranwa barafatwa kenshi, ariko mu
na ubizi gukurikirana nabyo ntago ari ibintu bisaba umwanya igikomeye tunakangurira abantu umunsi kuwundi ni ukwirinda kuko kwirinda nibyo bidufasha binaturinda ari uwo mwanya amara ajya gukurikirana bakabataye akazi ndetse n'izo stress zose zijyanye n'uko abantu bamwibye. Mu gihe uyu wakuri ubujura ku kibazo cye asabwa kwegera iyi sosiyete itumanaho ikamufasha gukemura ikibazo cye, Musugi Jean Paul akomeza agenera ubutumwa aba bajenti ko bajya bakoresha imibare ikomeye mu gufura ngo kuko nta bundi buryo bibwamo uretse guha urwaho abo bajura, ngo kandi ko bagiye gukomeza kubahugura mu kwirinda ubujura bakorerwa. Janvier Kamara. Uwanyirigira Salama ni umubyeyi ufite abana batandatu utuye mu karere ka Kamonyi akagari ka Kagina, avuga ko inzu ye ngo igiye kumugwaho ngo ariko akaba yaratakiye ubuyobozi kugeza nubwo ubuyobozi bw'akarere bwamanutse bukamubwira ko inzu ye rwose bagiye kumufasha bakaba bayimusanira cyangwa se bakamwubakira indi, ariko kugeza ubu ngubu ngo imvura ikaba irimo kugwa ngo ikabanyagira, ngo kandi bakaba bafite n'ubwoba yuko isaha ku isaha ishobora kubagwaho. Noneho abo ngabo batoya urabona imvura itaguye tura baryama muri saro nge naryama mu cyumba n'abakobwa, none ubu ngubu imvura irimo kugwa abo bana bose mfite abahungu batatu n'abakobwa batatu tujya hamwe tukaryamana, nubwo y'abana baryamye muri saro hano urabona harashwe ibiranagane ibinongo mbanzi yuko ikinongo kihanutse cyakwica abantu mu Rwanda bufite kubera yuko imvura iragwa tukanyagirwa nta bwisanzure inzi ifite. Urabona he ndyamanye n'abana ntabwo mba nishimye, ese ubona uryamanye n'abana batanu na nyina wa gatandatu urabona ubwisa hari ibyishimo mfite ni rusange nge nta mibereho myiza mfite. Ndra nuko saza supaneti nk'iryame umuteramugaro none waduhaye matora niko kariya mubona ubushita ubwabo bwashaje ndambika kuri supaneti nkarambura akantu nkaryama. Uyu mubyeyi avuga ko nta buyobozi atagezemo gusa agategereza ubufasha agaheba, aho asaba ko ngo yatabarwa ngo vubana bwangu ngo cyane ko ari n'umuturage utishoboye. Ubuyobozi ngiye bambwiye ko bazansanira aratubwira ati araza arafotora kubera ko urutonde bari barumuhaye ku kagari baraza barafotora bafotora n'abana banjye n'umuzungu araza bambwire ko bazanyubakira, bari batubwiye ko bazadusanira ariko nyuma yawe bavuze yuko babonye inzu atari nziza bitabashimishije. Gusa kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silveri aganira na BTN TV ku murongo wa telefone yadutangarije ko iby'iki kibazo koko ngo bakizi, ngo gusa uyu muturage ngo ari kuri liste y'abantu bagomba kubakirwa, ngo bityo rero ngo agomba gutegereza ngo yihanganye, gusa ngo ntago bizafata igihe kinini ngo atarubakirwa. Ubwo twareba niba yarahageze akamwemeza ko bigiye gutungana, ntabwo birimo birakorwa ndibwira ariko naterwa no kureba yahageze ryari rero kubera wenda abababaye akumva ko byatinze, ariko nibwira ko umuntu amereye gutyo uri ku rutonde ashaka inzira zishoboka zihuse ku buryo afashwe. Gusa abaturanyi be nabo bavuga ko ngo uyu muturage ngo abayeho ubuzima bubi, ngo cyane ko ngo no gusasa asasa supaneti akiyorosa indi nk'uko mubibona mu mashusho, ngo guteka byo ngo ni rimwe na rimwe, ngo abana be bakaba bagiye kwicwa n'inzara ngo mu gihe muri aka kagari kandi haba hari imirimo ya VUP, ngo nabwo akaba yarategereje ko bamuha akazi kuko afite amaboko yo gukora, ariko ngo nta bufasha na bumwe ahabwa n'ubuyobozi bw'aka kagari ka Kagina. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda ho mu majyepfo y'u Rwanda. Twasuzumye kandi turasesengura ibijyanye n'imiyoborere. Imiyoborere ya cooperative tureba ku bijyanye n'inteko rusange n'imikorere yayo, umuyobozi, ingenzuzi ndetse na komite zihariye. Inama z'inteko rusange zitubahiriza ingengabihe iteganywa n'itegeko nimero 024/2021 rigenga amakoperative mu Rwanda. Ikindi ntabwo ubuyobozi bwa koperative bugeza ku banyamuryango raporo z'imiyoborere n'imicungire y'umutungo. Abakozi b'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA
barimo gusoma ibyavuye muri raporo ngenzuzi mu bugenzuzi bwakozwe muri koperative y'abatwara taxi voiture mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda ayi koperative ya Costa Vogi yavugwagamo amakimbirane hani nashingiye kubijyanye n'ikoreshwa nabi ry'umutungo bakavuga ko batishimira ubuyobozi buriho ari nacyo cyatumye basaba ikigo cy'igihugu gisinzwe guteza imbere amakoperative gukora ubu bugenzuzi nitwa Ntakirutimana Charles aba ndo umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA nk'abashinzwe muri icyo kigo gukora ubugenzuzi bw'amakoperative twaje gukora ubugenzuzi bwa koperative Costa Vogi dushingiye ku busabe bw'abanyamuryango bayo ndetse n'ubusabe bw'akarere ka Rubavu bwasabaga RCA gukora ubugenzuzi bw'iyo koperative kugira ngo hamenyekane uburyo iyobowe ndetse n'uburyo umutungo wa koperative ucunzwe. Mu rwego rw'imiyoborere twasanze abanyamuryango batajya bakora inama rusange ngo bafate ibyemezo birebana na koperative yabo biturutse ku makosa yo kubizwa inama zitatumijwe ndetse zitanateguwe. Ikindi twabonye mu miyoborere ni uko hagenda ubuyobozi bwa koperative bufata ibyemezo butagishije inama abanyamuryango ndetse rimwe na rimwe ugasanga n'inama y'ubuyobozi y'ubwayo ibyemezo byafashwe ntibyumvikanweho kubera ko biba byabaga bitaganiriweho. Nyuma yo gusomera abanyamuryango iyi raporo yavuye mu bugenzuzi, bamwe mu banyamuryango b'iyi koperative batangaje ko bishimiye ibyavuye mu bugenzuzi. Antuka bari bagerageje gukora ngenzuzi yabo neza, turabona raporo yabo iradushimishije mu by'ukuri. Raporo yabo iradushimishije. Ariko aho tutanyuzwe neza nk'abanyamuryango ni ibaruwa nyinshi twagiye twandika kugira ngo ubuyobozi budufashe kuba bwakwirukana izi modoka zikora zitagira ibyangombwa zishaka zikatagisi voiture hano muri Rubavu. Turandika nta gisubizo tubona, kandi imodoka nabwo zikora ninjoro, zikora ku manywa mu by'ukuri n'umwana mutoya bibona, ariko igisubizo nacyo tugerageza kubona ngo badutabare akazi kacu kagende neza. Ahubwo icyo twasaba ubuyobozi bwa RCA nk'uko bivuga kutuba hafi, ko bigaragara ko hari n'igihe no kutamenya nabyo byatuma tuyoborwa nabi cyangwa se nabayobora bakayoborwa nabi birashoboka. Tukaba twishimira rero uburyo bashoboye kubyitwaramo giye kurwangira ruhande, ndabona bakoze icyo bagombaga gukora. Aha kandi komite yariyoboye iyi koperative yahise yeguzwa igitaraganya, hashyirwaho komite y'inzibacyuho igiye kuyobora igihe kingana n'ukwezi bakusanya ibibazo bitandukanye byagaragaye muri iyi koperative. Ubundi hakazaba inteko rusange biteganyijwe ko ari nayo izaberamo amatora yeruye. Uwari usanzwe ayoboye ku ruhande rw'avuga ko nta byacitse yabayemo, ngahubwa ikibazo cyabaye ubujiji. Nitwa Nkwaya Amani, njye wari uyoboye koperative, kandi ibivuye muri ngenzuzi ku bijyanye na raporo iyo batugaragarije twayishimiye, kuko ibyinshi byagaragaye ko twakoraga tutubahiriza amabwiriza n'amategeko, kandi nabyo bikagaragaramo ubumenyi buke, kuko ntabwo twigeze tukorerwa amahugurwa na rimwe mu myaka 12 koperative ibayeho, nibwo bibaye ubwa mbere. Aha kandi nagaruka ku cyo bishimira byibura basize bagejeje kuri iyi koperative mu gihe kingana n'imyaka 6 yarayiyoboye. Ibyo byose twarakoze, kandi no kugeza ubu ngubu umutungo dufite ujyanye n'amafaranga mu buryo bufatika ahari arahagije, agaragaza ishusho ya koperative uburyo ikize. Ntago turabakenewe yahubwo ikibazo kwa nukumenya imishinga tuzayakoreshamo, naho ubundi aho turi harashimishe, kuko hari nk'abanyamuryango bagera mu 10 batejwe imbere bagafashwa mu buryo bwo kugurirwa amamodoka. Ntakirutimana Charles ni umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative, aragaruka ku mpamvu nyamukuru yatumye beguza iyi komite igitaraganya. RCA imaze gukora ubugenzuzi ikabona amakosa yagiye akorwa ku bayobozi, abo bayobozi basabwa kuvaho bagasimbuzwa abandi, cyane cyane yuko bari basanzweho banarangije manda ntibasimburwa. Kuri uwo mutungo wacunzwe nawe se bakomeza gukurikirana nabo? RCA irakorana n'izindi nzego zibifitiye ububasha kugira ngo aba bantu bakurikiranwe aya mafaranga abashe kugaruzwa.
Uwatowe nka perezida w'inzibacyuho aragaruka kucyo bazibandaho muri uku kwezi bahawe mu gukusanya ndetse no gushyira ku murongo ibitameze neza muri iyi koperative. Turizera neza ko tugiye gukora iyo nshingano mu buryo bwiza kandi bunoze, ku buryo tuzabikora raporo tukayishyikiriza inzego badusabye kuyishyikiriza ndetse n'abanyamuryango muri rusange. Mugereke itarenze ibyumweru bitatu nk'uko ubuyobozi bwarasiye bwabiduhaye mu nk'inshingano, turizera neza ko tuzaba twakoze neza iyo raporo. Murakoze. Basabye ko komite yari iriho igomba kwihutira kugarura muri koperative